bakunzi bacu ba PUREGOLD TV ndakomeza kubereka ibyiza bitatse Ububiligi. Ingi ni Parike Royale, abashaka kuzaza kuhasura ubwo akazuba kavuye. Karibu mwaza hasura haryoshye cyane. Ni parike nini irasurwa n'abantu benshi cyane, kandi nta kaduruvayo kahari, nta rusaku uretse imodoka. Ubundi hameze neza, waza ukahakinira, ukazana famiye, abana bose bakahareba. Iyi Parike Royale njya unyigukundisha nayo, uzaze rwose, uzaze uhasure, hameze neza naho hararyoshye. Uzaze rwose wanezererwa, wishimira ibyiza Imana yaremye muri izi vakansi. Niba utari wa planinga vakansi zawe muri uyu mwaka, iyi parike nayo izakuryohere. Parike Royale, turakomeza rero tugera dutembera tubereka ibyiza bitatse Uburuseli yacu. Ni byiza cyane, ni byiza rwose, hararyoshye hano kuri Parike Royale. Urabona abantu bagenda baza kuhasura, abajene cyane barahakunze, ndetse n'ababyeyi bakuze n'abandi bose bagenda birukanka bakora ka siporo bishima kuri aka kazuba k'uyu munsi y'itariki ya 3 z'ukwa 5. Uyu munsi n'umunsi akazuba kavuye hano i Buruseli. Hari amazi iminsi hakonje, ariko uyu munsi hashyushye, haryoshye, twanezerewe izuba, ibyiza Imana yaremye. Oh haleluya! Reka dukomeze tunezerwe, abakristo tujya dusohoka tukishimira kureba ibyo Imana yaremye twese. Imana ikomeze habwa icyubahiro. Turi kumwe, ndakomeza mbazengurukishe mbereka mpabagerera. Hano mutashoboye kugera ndahabagerera. PUREGOLD TV irahabagerera, ihabereke kandi muranezerwa. Abajene ba nephews banjye Samu na Benwa batireka tukwereke tante aho utari wagera wirebere. Abataragera muri iyi rero garden ya Royale. Yeah? How do you say it in French? Say in French? It. Yeah. Oh, reka tuharebere. Reka tubisome hano rero. Hehe. Donc, entrée du palais, nanga twinjiye entrée du palais. Parc de Bruxelles. Le parc de Bruxelles. Yubatswe en 1774. Okay. Mwabisomye wazi Igifaransa? Yes. Icyongereza nacyo hano kirahari rero. Park of Brussels. Brussels. Park of Brussels. You can drink water here. There is a building, beautiful building. Waza ukanywa amazi, ukareba ibintu byose. Hari history ya hatari kabisa. Ntuzacikwe no gusura ahantu. Urakoze cyane Samu kusobanurira. Naryohewe uyu munsi, naryohewe no kubana na ba nephew Benwa na Samu. Twatembereye rwose kandi ndumva nishimye rwose. Nishimiye gutembera ahantu muri Parike Royale. Wabonye? Reba amazi meza, hari amafu, ahantu baricara bakagira icyo bafata. Mukanya natwe biratugeraho. Ntucikwe rero, muze kureba ukuntu turyoherwa n'akaji. Kaji katarimo ibisindisha da. Oya. PUREGOLD TV turaba Kristo. Harimo 0%. 0% Samu niko avuze. Okay. Ntabwo ba nephews bazana ibisindisha, oya barakijwe nabo. Twarakije, turashima Yesu. Ibintu bimeze neza cyane hano. Hari indabyo nziza, hari ibiti bye. Imana yaremye ibintu byiza. Mujye mureka tuganire, tubereka ahantu heza mutaragera, muzaze muhasure. Ntuhazahibagirwa kandi kuhagera biroroshye. Okay. Imana ikomeze ibahe umugisha. Turi kumwe, turakomeza mukanya ntimurambirwe, ndabereka ibyiza bitatse Uburuseli. Mwari kumwe na Jose, ndabakunda mwese. See you soon. Ciao.